Akoze. Niko. Wa munyamakuru. Rata, tubwire ukuntu byari bimeze kwa muganga. Wigendera. Ntabwo nyakubwira utampaye. Urumva utishimye kuba warakize? Yego. Ndishimye, mubanze mungure fanta. Hano, Abanyarwanda rero murabona ko ari ibintu cyangwa se ibintu byafashe indi ntera. Byanze, ariko Biragoranye umwana we cyane, yakize, byanze, ariko uyu bamutwimye. mwana w'umukobwa we yakize. Ntabwo bari kubasha kuba batuma tuvugana nawe, ariko umwana w'umukobwa murabona ko ahari ari muzima. Mwe kumukingirana, ariko ntabwo ari itungo. Bagiye kuba bamukingirana, ariko ibi bintu Ariko yakize, Imana ishimwe, Imana ishimwe ko uri muzima. Umwana w'umukobwa rero akaba akiri muzima. Murabona ko bamukingiranye. Banyarwanda, ni ibintu bitangaje cyane, bashyize Umuntu yarakize, kuki mumukingirana? ingufuri nini cyane, bashyiramo serire. Mwaretse kugira ngo tukamuganiriza umwana w'umukobwa mama. Tuvugane nawe. Umumeri rwose yabyanze, yakaniye, ntabwo ashaka ko twavugisha umwana w'umukobwa tumubaze ese ngo byari bimeze bite. Genda saba uratsinze. Icyo ngukundiye, uri umuntu mugabo, urugendo rwiza kandi urugendo ruhire. Mubyeyi, urashaka ko umwana wawe agubwa neza, akaba afite ubuzima bwiza kandi yishimye? Nta kindi, mugurira ikinyobwa cyiza cyane, Sana Juice. Sana Juice zirimo amoko atandukanye, hari orange, mango ndetse na apple. Izi zose kandi zujuje intungamubiri ushobora gufasha umwana wawe kugira ngo ubuzima bwe bumere neza cyane. Umubyeyi kandi wohereje umwana ku ishuri, ntiwibagirwe kumupfunyikira Sana Juice yo mu gakombe. Iramufasha kwiga neza kandi umusaruro we w'amanota bituma wikuba inshuro zirenga 20 zose. Mubyeyi, nimba ufite abashyitsi mu rugo, ibirori bitandukanye, ubukwe, inama, isabukuru n'ibindi byose, akiriza abakugannye bose Sana Juice. Urayisanga kuri botike zikwegereye, supermarket ndetse no mu maduka agiye atandukanye. Sana Juice, ibiceri 200 gusa, ntubirenze. Sana Juice, wow. Online TV, aho uri hose, amahoro y'Imana abane nawe. Bigoranye cyane kuba twaje gufatira inkuru cyangwa se kureba uyu mwana w'umukobwa akaba yatashye, akaba ari ibintu byagoranye kuba twamuvugisha. Urabona ko abaturage bo rwose bari batunaniye. Ni ibintu byadusabye gukora urugendo runini kugira ngo aka kanya tuba twogeye kureba uyu mwana w'umukobwa aho aherereye. Byabaye urugamba cyane rukomeye cyane kugira ngo tugere kuri umwana w'umukobwa. Abenshi banza ko tuba twahura nawe cyangwa tumuvugishe, ariko icyo twabwira ni uko uyu mwana w'umukobwa yatashye kugeza aka kanya. Imana ishimwe cyane rwose kuba uyu mwana w'umukobwa yatashye. Ndakeka benshi mwari muri kwibaza ati: "Se uyu mwana w'umukobwa ahari bimeze gute?" Ariko icyo nababwira aka kanya, uyu mwana w'umukobwa yatashye kandi ameze neza. Nibiza gushoboka turaza kubasha kuba twavugana nawe, tumenye uko byagenze, nawe mufatire amakuru kujya, ariko ameze neza cyane. Ukuntu aba dukamera, uzajya wishyura rega. N'ubu ndahari, uzajya wishyura. Oya, mujye muvana. Abaturage twabinyama. Turabaha amakuru mukagenda mukihira, natwe tukarya umwanda. Se ibyo bizavamo? Twabahaye byinshi. Josiane. Nankamera. Bivumize neza. Uri kunywa amazi. Bajya banza bishyura. Imana ishimwe, Imana. Twaciyeho ahantu hose. Buriya mwagiye. Neza, reka Abanyarwanda haboneka ameze neza, ni urugendo. Ibyo ntabwo biri kuba ibyo uyu munsi, ntabwo byongera kuba. Byarabaye, byararangiye. Imana ishimwe, imbaraga. Nyine byararangiye, aragarutse. Abantu bafite ikibazo bibaza se wa mwana w'umukobwa byagenze gute, yabayeho ameze gute? Reka tubereke ko wa mwana w'umukobwa ameze neza. Ari amakuru y'umunsi. Ni akantu k'iminota mike, banishime, bagire ibiki. Mukamere gusa ko Hoya. Nta birori bihari. Mbese barabaha yose ku buntu mwebwe? Nyine ni ukubera iki nyine? Urabona uyu mwana w'umukobwa twamukoreye ubuvugizi. Abona imbangukiragutabara, aragenda Niba kwivuza. arebye comment abantu bateye, bamwe baribaza ese ameze ate, byaje kugenda bite? Noneho kuba twamufata, noneho ukabona ko wa mwana w'umukobwa ameze neza. Yagarutse neza. Ariko nta kibazo kirimo mama, kuduha amakuru nta birenze rwose. Nta n'ikintu Kandi kirenze muri ibintu bishimishije umuntu agomba kubireba. Yes. Nk'uko yari afite ikibazo tukamuvugira. Kandi tumubona ari muzima. Oya. Nicyo kibazo. Nta kibazo kirimo. Amukoreye ubuvugizi. Oya, uko biri kose. Ntabyo nshaka. Ibiki se mama wanjye? Iyo telefone ndayihamagaye iraza, nta n'ikibugande bampaye. Rega ni umuvugizi none se icyo baba bakoze, baba bavuganiye umuntu, urumva, baba bavuganiye umuntu. Gira gutya nawe mucuruzi rero. Urumva ari ugucuruza. Niba arakiza nanjye. Nyine yakize kubera iki? Hari abantu bagira ibibazo. Oya, hari ababigizemo uruhare kugira ngo nimwishyure tubahe amakuru y'imbere. Baguhebye ngo urakoze, baguhebye urakoze, birumva, baguhebye ngo urakoze. Neza, reka abanyarwanda haboneka ameze neza, ni urugendo. Ibyo ntabwo biri kuba. Ibyo uyu munsi ntabwo byongera kuba. Byarabaye byararangiye, Imana ishimwe imbaraga. Nyine byararangiye, aragarutse. Abantu bafite ikibazo bibaza se wa mwana w'umukobwa byagenze gute, yabayeho ameze gute? Reka tubereke ko wa mwana w'umukobwa ameze neza. Ni akantu k'iminota mike, banishime bagire ibiki. Hoya nta birori bihari. Nese barabavuye yose kubona mwebwe. Nyine ni ukubera iki nyine? Urabona uyu mwana w'umukobwa twamukoreye ubuvugizi, abona imbangukiragutabara aragenda kwivuza. Niba arebye comment abantu bateye, bamwe baribaza ese ameze ate, byaje kugenda bite? Noneho kuba twamufata noneho ukabona ko mwana w'umukobwa ameze neza, yagarutse neza. Hako nta kibazo kirimo mama, kuduha amakuru nta birenze rwose. Kandi ibintu bishimishije umuntu agomba kubireba. Nk'uko yari afite ikibazo tukamuvugira. Oya, nicyo kibazo. Nta kibazo kirimo. Oya, uko biri kose. Ibiki se mama wanjye? Iyo telefone ndayihamagaye iraza, nta n'ikibugande bampaye. Rega ni umuvugizi none se icyo baba bakoze, baba bavuganiye umuntu, urumva, baba bavuganiye umuntu. Gira gutya nawe mucuruzi rero. Urumva ari ugucuruza. Niba arakiza nanjye. Nyine yakize kubera iki? Hari abantu bagira ibibazo. Oya, hari ababigizemo uruhare kugira ngo n'abadukamera. Uzajya wishyura rega. Ndahari uzajya wishyura. Oya, mujye muvana abaturage twabinyama. Turabaha amakuru mukagenda mukihira, natwe tukarya umwanda se ibyo bizavamo. Twabahaye Josiane. Bize neza. Abanyarwanda rero murabona ko ari ibintu cyangwa se ibintu byafashe indi ntera. Ariko umwana we yakize, bamutwimye. Umwana w'umukobwa we yakize, ntabwo bari kubasha kuba batuma tuvugana nawe, ariko umwana w'umukobwa murabona ko ahari ari muzima. Mwe kumukingirana ariko ntabwo ari itungo. Bagiye kuba bamukingirana, ariko ibi bintu ariko yakize, Imana ishimwe, Imana ishimwe ko uri muzima. Umwana w'umukobwa rero akaba akiri muzima, murabona ko bamukingiranye. Abanyarwanda ni ibintu bitangaje cyane, bashyize umuntu yarakize kuki mumukingirana cyane, bashyiramo serire. Mwaretse tukamuganiriza mama, tuvugane nawe. Umumeri rwose yabyanze, yakaniye, nagashaka ko twavugisha umwana w'umukobwa tumubaze ese byari bimeze bite, uburwayi bwe bumeze bute. Mujye mubanza mwishyure. Ari ibintu byabaye ikibazo cyane kugira ngo iyi nkuru tubashe kuba twagira cyangwa se tuyifate, nubwo kuba byarambirana. Simwishimye kuba yakize rwose, Imana ishimwe yakize. Ngaho iramburira amaboko y'icyubahiro. Umuntu atayiramburira amaboko ko byose ari ibi. Imana ishimwe. Ikiganiro ko abuje gutara amakuru mujye muyishyura. Ubu umuntu wanyu yakize, Imana ntiyakoze ibikomeye. Mwimbaze ubusa. Imana ntiyakoze ibitangaje. Cyokoze dufate introduction hano. Iragira akaporo ufate hano. Twaciyeho ahantu hose. Bavugana umwana w'umukobwa ntabwo ari kuba yakize kugeza aka kanya. Deja nimba ari muzima akaba ari hano tumubona akagenda ari muzima. Uremera ko njye ukubwiye ko ari hano. Witonze we. Nari gucika. Nari gucika. Oya ceceka ahubwo. Niwe wamuhaye amakuru. Yaje neza yakize. Imana ishimwe. Data Imana ishimwe ko wagarutse ni ukuri. Umuntu abaha amakuru nimurangiza mugende ntimuduhe na 5. Oya oya oya. Habe Niko data tubwire ukuntu byari bimeze kwa muganga. Ntabwo nyakubwira utampaye. Urumva utishimye kuba warakize? Yego. Ndishimye mubanza mungure fanta. No, hari ahubwo ikibazo kirakemutse ni ukuri. Pe rwose. Kudufata amajwi nibatwishyura ibyo byazavamo. Ugira telefone? Nibatwishyura. Ishyira kuri telefone. Kwa amafaranga ari kuri telefone. Turajyayo. Hamagara umu agent. Hamagara umu agent. Baguhembye ngo urakoze. Baguhembye urakoze. Babirumva baguhembye ngo urakoze. Hari wamugurira nta kibazo ariko reka genda saba uratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo urugendo rwiza kandi urugendo ruhire.